Haleluya, turashima Imana ko turi bazima, tugihumeka umwuka w'abazima, kandi twizeye neza ko namwe muri amahoro. Njyewe ndi Mabosi, ndabasuhuje aho muri mwese abakunzi ba Mabosi, kandi ndizera ko muri amahoro. Reka dutangire dusenga kugira ngo tuze kubana n'Imana muri uku kuramya Imana ndetse no guhimbaza. Turagushima kuri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, Mana uze kubana natwe muri uku kuramya no guhimbaza. Reka mwuka wawe aze abe aha hantu, ukomeze kuturengera no kutubera Imana, mu izina ryawe Yesu, amen. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye. Haleluya, turashima Imana yakoze ibikomeye. Hari abo yarengeye mu bihe bikomeye, hari abantu bari barwaye bameze nabi, ibagirira neza, hari abanyeshuri bakoze icya leta baratsinze. Turashimira Imana ko yakoze ibikomeye, kandi ni Imana nyamana. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye. Mu magana menshi y'abanyabyaha yanoranyijemo ngo mbe inshuti ye, narabohowe, ndamuririmbira. Zaburi nyinshi mu mutima wanjye. Mu magana menshi y'abanyabyaha yanoranyijemo ngo mbe inshuti ye, narabohowe, ndamuririmbira. Zaburi nyinshi mu mutima wanjye. Ni igitangaza pe, ni igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yanyijije umwuka we wera, niwe ujya unyobora. Uzangeza iwanjye mw'ijuru mahoro. N'igitangaza pe, n'igitangaza pe, rwose n'igitangaza ko Yesu yanyishije umwuka we wera, niwe ujya unyobora, uzangeza iwanjye mw'ijuru mahoro. Mu magana menshi y'abanyabyaha yanoranyijemo ngo mbe inshuti ye, narabohowe ndamuririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanjye. Ndagushima kuri Imana, ndagushima ko ujya utwitaho, ndagushima ko mu bakobwa benshi bari mu byaha, mu basore benshi, mu mbaga nyinshi, Mwami, ko wampisemo. Kandi ndabizi neza ko, Mwami, buri kintu cyose ugikora ufite impamvu. Ndaririmba ngo mu magana menshi y'abanyabyaha, mu magana menshi y'abakobwa, mu magana menshi y'urubyiruko, wankuyemo kugira ngo ngukorere. Kandi ndashimira Imana ko yampaye impano yo kuririmba, ndetse ikampa impano nziza, impano itazarangira, impano tuzakoresha no mu bwami bw'ijuru. Kuko bajya baririmba ngo hazabaho kuramya no guhimbaza Imana gusa, ngo nibyo bizaba gusa mu ijuru. Ndashimira Imana ko yampaye impano yo kuririmba. Gukomeza intambwe zanjye, Nyagasani, ngukurikire ntadandabirana mu buzima bwanjye bwose, ngukorere mu butwari, nyongerera imbaraga, Nyagasani, bera uwawe dawe, nibera uwawe dawe. Komeza intambwe zanjye, Nyagasani, ngukurikire ntadandabirana mu buzima bwanjye bwose, ngukorere mu butwari, nyongerera imbaraga, Nyagasani, bera uwawe dawe, nibera uwawe dawe. Ndabashimiye ko mwabanye nanjye. Imana ibahe umugisha aho muri hose. Kandi ndabizi neza ko urukundo rw'Imana rukomeje kubarinda. Yari Mabosi, umuramyi wanyu. Imana ibahereze umugisha.